atutazavibagirwa mu magana yose yabezabose na wakuza imbere nyaminga urabahiga nakuvaho nkajya he mbere yuko yitaba imana nyine mbere ko wagize amahirwe yo guhura nawe oya ntago nagize ayo mahirwe yo guhura nawe nyine ikintu kijya kimbabaza nyitekereje nyine birambabaza nyine kuba ntarahuye nawe ariko nyine ubwo byarabaye kabisa ntabwo nigeze nyine ngira amahirwe yo guhura nawe akiriho byarambabaje noneho kwakira yuko nyine yitahiye sibye nanjye n'abandi bantu ntabwo twabyumvishe ntabwo twabyumvaga nyine njye namaze igihe kinini narabyumva pe njye nkamureba kuri YouTube nkavuga uyu muntu aracyariho kabisa ku buryo nagiraga nyine iyo nashaka kureba wibi navuga ati najya kuri YouTube avuga ati aracyariho nkamureba ati singwibise nyine nabyumva tu nka karite eshanu wakundiraga wibi uvuga uti wanafungwa byibuze nkava muri ibi bintu byari bimeze gute icyo gihe bwari ubuzima ko bwari ubuzima ntabwo nabanaga n'ababyeyi bwari ubuzima bwo kwipapa nk'imama bwari ubuzima busharira bwo gukora mu rugo bwari ubuzima nyine butari fureshi ababyeyi kuki mutabanaga ni uko badahari cyangwa zari izindi mpamvu oya barahari ahubwo ntabwo ababyeyi banjye babana ntibigeze banabana mama nyine bamuteye inda akiri muto ntiyabana na papa nyine kuno ngo girlfriend na boyfriend byibuze si wose muravugana ari papa ari na mama oya mvugana na mama gusa papa we ntabwo tujya tuvugana kuko papa wanjye ntabwo nta nubwo turahura nyine ngo tuganire gutyo twahuye rimwe mfite imyaka 20 ubu ngeze 21 n'ejo bundi twahuye nabwo twahuye nyine acaho nanjye nshaho ntabwo twigeze tuganira nta muco wajya tuvuga kuri icyo kintu hari abagabo ngaya abagabo baragiye aryamanye n'umukobwa muteye inda ofukose iyo ukoze ikintu bagomba kwirengera ingaruka zose zivuyemo umwana ni umugisha muranzi yesu no mitsi yo boyi pi oni kasuwezi tukashima kabasuhuza maneho umugisha kandi ikomeze ibarinde ni 5/3 v'u rwanda nshimira ko wese abona waronka mu byo ukora byose ejuru duwi tudosuwita somoma at this moment je savais comme flel mon cher ami the bad man the humble man the super guy the number one the one only vocalist in rwanda niyo mpano is niyo mpano wasama asabada niba muzi fresh mwana ni fresh bro biracabo wayivi nkonje cyane wayivi ku mutima ahubwo rero wayivi ku mutima wayivi ku mutima wayivi ku mutima mwana umeze neza shanda ndashimana urakomeye mwana umeze neza kabisa umeze fresh shamize fresh kabisa wambaye nkuko bravan yambaraga neza cyane murasa ndibuka igihe mperukana nawe mbonana nawe bwanyu mbere yuko ajya kenya ndi mu bantu bagiriwe umugisha wo guhura nawe mbere yuko agenda cyakoze yari yambaye inkweto nk'izi ngizi oh yes for sure kandi ibintu biba byabaye gutyo ntabwo nabiteguye kuko nge twahuye mbere y'icyumweru gato mbere yuko ajya kwifotoza yari yambaye izi nkweto ibaze imana ikomeze mutuza heza reka twinjire unyinjiza mu nganzo let's go nyumva nubwo ubizi iby'urukundo nkukunda ireka mbikwibutse ibaju atutazavibagirwa mu magana yose yabezabose na wakuza imbere nyaminga urabahiga nakuvaho nkajya he mfite ijwi ribi yama turi kumwe na niyo mpano ni umuhanzi cyane urimo arazamuka muri iyi minsi cyane cyane amenyekanye nk'aho
ari twin cyangwa se umusore na Eva Blavan mbere na mbere ko tuganira mu nzobe ko ikinyobwa cya mbere mu Rwanda cyitwa Service Gin ni liqueur yengwa no Rwanda rwa Nopal Limited yengerwa mu karere ka Musanze mu centre ya Byangabo ushaka kwirangura ni 0872273073 ikaryo ikoranye na cocktail ya Sana Energy Drink byaba byiza ukayinywera muri Ibiza Resort mu karere ka Musanze kabisa kuvuga ni fresh cyane kweri kweri so my brother ni umpanga yo my brother ni umpanga Yeah. My brother. Aho. My bro. My bro. Batangiye kukubwira ko usana Eva Blavan ryari. Batangiye ko sana YB 2018. Mhm. 2018 bwo umuntu wa mbere abimbwiye numpeti yo muri karitsi yanyibwiriye gutyo. Yarango nyina ari gutevya biraho. Abandi banokomeza babimbwira nyuma nyuma ye ariko nyine niyo umuntu wa mbere wabimbwiye kabisa. Mhm. Mm. 2018 kujwambara nkawe. Ushiro stereze imisatsi nkize byakujemo gute ah nukubera yuko nukubera ko mukunda nukubera yuko niwe mwa artiste niwe nge mfatira icyitegererezo urumva ro urumodo wawe nubundi ugomba gukora ibintu bimwe na bimwe mu byo yakoraga nibwo buryo nyine na ntambara gutya ako nago hari nige nambara navuze ngo reka ndiye myenda yambaraga ahubwo nge nyambara myenda mbona imbereye akaba ariyo nambara Ngo simfita magambo Yayo kombitekereza ori nzozi zanje zakumanywa Ese myite paradiso sinyitanduka hanyu munsi nijoro Kuko nibanira nakazoba Iminsi yanjye ihora ari sande Cause of your love, my baby, na mina gupenda. Morning to night, my desire, my reason to live that day. Oh, I have a malaika, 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 malaika. Malaika, malaika, nje vitaka malaika, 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 malaika. Wow, my brother. Reka twigire kuri music yawe, Eva Blavan turaza kumugarukaho nyuma, kandi mani komeze mutuzeza rukiye mu mahoro. Niyo mpano watangiye music ryari. Natangiye music bibiri nkora indirimbo ya mbere nayikoze 2020 na nakora ikiganiro na MRNE nibwo nabonye support ya mbere cyo gihe yo kujya muri studio cyangwa muri studio ndi coding indirimbo irasohoka kuri support ari yavuye mu bufasha MRNE ari amaye nubwo natangiye nyine imiziki nibwo indirimbo yanjye yasohotse kuvuga MRNE niwe wakoreye indirimbo bwa mbere birasa nkabyo uko yamaye ikiganiro mbona mu support nicyo kwa nakoranye no kwa yago nakoreye yo no hava support ndanabashimira cyane ni ibintu bihuriranye abona Los Kana cyangwa David Rubangura Emile natumye akora umuziki tujye kuri ba mukobwa bakwa bacteria yitwa ngo iki kwa bacti yamwita umuraperi umuraperi niyo agiye kuntu yitwa kandi ndamuzi indirimbo yitwa ngo isi Ndimba yitwa isi nawe ni Emirene niyo Bosco nuko nguko Bisandro Lucas nuko nguko Emirene avuze iki ku buzima bwa muziki Irene avuze uruhare runini cyane mu muzika nyarwanda kubera yuko ni impano nyinshi ziri talented zitari zizwi yazanye zigakora ibintu byinshi tukabikunda ndetse na nubu hakaba hari abantu basa nkaho bafite ikintu gikomeye mu muziki bari mu muziki uyu munsi kandi ari MRNE wabazanye yaravuze asobanuye ikintu kinini asobanuye ubundi rukunda abahanzi cyangwa se abartiste tumukunda ni runini kandi ni rugari ko adukorera ibintu byiza cyane yego afite uruhare runini cyane kabisa mu muziki reka turirimbe indirimbo yatumye ukora yatumye iyo ndirimbo nyine MRNE yatumye ikorwa winjira mu muziki reka turirimbe verse imwe ukunda muri verse zose Then Nakalas. Let's go boom. Inandaro ibindiza
Sinje ni si ni sanze ho itangiriro ry'ibizanyiza naryo nzi ubanza nararuhetswemo stories imipango yo kubaka ibipango nigihuhanda cyarwana no kwihaza nuwanda mizaha n'igisate kigihaza namukeza nkuwangabisho agasozi k'ubuzima kukurira abimbanyi ngome esu wakosa ajya mu giyombe wenda nawe ngabagomeya ndashaka ndacora ndimura ndaterura niyo ndirimo nese nkora yavugaga kuri haso zanjye vuga ku buzima bwanjye ese wakusa nkajya mu hepfo erumva umuntu aba yihebye ubuzima bwanze bwanze ese ubundi wakosa ko mbona bimeze nabi ubundi nkigira basi nkajya kuba mu gihome wenda nahungabona story wigeze kubaho wihebye ni story y'ibintu nabaga ndimo mu icyo gihe ko nago yari life nziza ya niba niye kwandika nyine iyo ndirimbo kabisa byarashariraga bya cyo byari bimeze gute icyo gihe kugira ngo uhe imirimo nk'iyo ngiyo aho ugera uvuti wanafungwa byibuze nkava muri ibi bintu byari bimeze gute icyo gihe bwari ubuzima ko bwari ubuzima ntabwo nabanaga n'ababyeyi bwari ubuzima bwo kwipapa nk'imama bwari ubuzima busharira bwo gukora mu rugo bwari ubuzima nyine butari fresh ababyeyi kuki mutabanaga nuko badahari cyangwa zari izi mpamvu oya barahari ahubwo ntago ababyeyi banjye babana ntibigeze banabana mama nyine bamuteye inda akiri muto n'abana na papa nyine kuno ngo girlfriend na boyfriend byuza si wose muravugana hari papa ari na mama oya mvugana na mama gusa papa we ntago tujya tuvugana ko papa wanjye ntago nta nubwo turahura nyine ngo tuganire gutyo twahuye rimwe mfite imyaka 20 ubu ngize 21 n'ejo bundi twahuye nabwo twahuye nyine acaho nanye nshaho ntabwo twigeze tuganira mpamvu muco wajya tuvuge kuri icyo kintu hari abagabo ngaya umugabo aragiye aryamanye n'umukobwa muteye inda of course iyo ukoze ikintu wagomba kwirengera ingaruka zose zivuyemo umwana ni umugisha umwana yavuka papa ntanifuze no kuzabona umwana ngo ameze gute byibuze se yigeze akora approach kuri mama wavuga ati nshaka kubona n'undi umwana wanjye cyangwa wigeze wifuza kuba wahura nawe ndakeka nta yigeze ibaho kuko ntabwo yari kubaho ngo mama munyime ntabwo byigeze bibaho ntabwo twigeze ntabwo nyine urumva nakuze nashaka guhuza nawe pe kubera ko nakuze mbayeho nabi bidashimishije byo kuvuga ngo ubu noneho papa yaza tukaganira ngo nkamureba nkamusekera kuko urumva baramurakariye n'undi wese uri kuwunyumva arabizi ntabwo wakora umwishimiye ariko ubu ngubu nta kibazo aramubabariye menya ko ibintu byose burya hari n'ibiba biri mu mugambi w'imana ngo wige nyine biceho bigende kabisa ubu yaza mu kagari nta kibazo muganasangira ubu twaganira kabisa nese ko n'ubundi byararenze rero nabonye kugomba kumurakarira nta kintu bivuze mama wawe umufata ute mufata nk'umuntu w'agaciro gakome mama ndamukunda sana kubera ko yandwaniye nyine urugamba wenda nawe ntabwo twigeze tubana gutyo ariko aruga rege umuntu urumva nyine umuntu umukobwa nk'uwo abakobwa bashobora no kugutera inda utuzuye imiryango ibanga noneho mama nyine we ntabwo bari bamwishimiye yari muto yari no gutekereza no kuyikuramo ndamushimira kuko nabyo byaravuzwe ngo ivemo ariko nyine we nigeze abikora yarakomeza ararwana kabisa ngo arabashaka uwicwa ukiri mu nda bro ni birebire hari nibwo mama nashaka kubivugaho nyine ni birebire byanazamo abandi bantu benshi tugashimira imana yarakoze imirimo ya danje tugashimira abamere bacu so that's what tugomba kubivuga tu bro oya ntabwo nshaka kuririra imbere ya kamera twikomereze kabisa byibuze si mama wazi gukora umuziki
mama arabizi kubera ko nizo story mbona ashaka kuvuga niwe barazinganyije rero ako nyina azi kubwira ukuze we ati cara nkubwire nyine ukuntu we wabaye ukuntu byagenze yarabimbwiye rero narariza umunsi wose birarangira tu umuziki wawe iyo umwere twote dinahimbye ngindirimbo narimbye ngi ubona reaction yagira cyangwa suka yakira ari gute mama kubera kubera ko ari umukristo nagaravyumva neza nyine arije nkora karirimbo yabonamo umukobwa kambwira ati imeze bite akaranyumva ndamwegera nkambwira ati mama tuza wowe nabirenze ariko nyine akabyumva ko kubera ko ari umukristo arije nyine nkora indirimbo nayakira fresh urumva nago akambwira ati none wahindura wakora ibi ngibi ariko nyine arabikunda aranabizi ko mfite impano yo kuririmba arabyishimira sibyo nyine nkiyo habaye icyo audio ni ayinenga aho ganenga video nyine nk'ibica kandi no mubyeyi bari wese kwa kubende umukobwa umukobwa muri video muvixeni muvyina ugira ngo tumuhindukiza kandi na mubyeyi wabishimira ati wa muhungu ubu ntujye kumera nka social nibyo ngibyo kabisa ajya nenga ariko ibindi byose arabikunda kabisa kandi amukunda cyane the second song yabaye recorded ryari ndirimbo ya kabiri nayikodinze 2023 yitwaga kwikoma nayikoranye n'umuhungu wanjye yitwa Bright uno uno best uramuzi cyabanze ntazi ni bake n'umuhanzi usoye indirimbo imwe ugomba kugomba kumuzi shano uwo nguwo nguwo kabisa niwe twakoranye kwikoma ngo ndumva mfite plan yo kwikoma akukiyo nkubonye urankoma uwinkoraho bebi nasara iyo nasara unanicanganya sana barumva twagumana yobodu ntwara ubono bebi bunda kwiharira ntugire ibyiwazi ndakwipevera oya sugufera no njye ndi hambo mayilo nukuri njye ndi hambo mayilo reka nkufilinge rayinawu filinge rayinawu yo yari iyo ngiyo azi kuyizi twagiye njye ndi hambo mayilo nukuri njye ndi hambo mayilo reka nkufilinge rayinawu feeling right now abandi bana bari gukoma mama yagera nkuko mama nibishinwa nyine right nijura mbwiye ibikira kandebe nitse ko nijura nyandikira yabwiye ngiki shamu ngumusuza cyane arafita nyiri mu cyashya bagende bayirebe yitwa Kabesto bagende bayirebe kabisa yarambishye Bright yarambeshe ndamuvumbuye yigaye rero yigaye umuhungu yambeshe amafaranga Bright yigaye kabisa uzagutemo so niyo mpamvu iyo ukora umuziki kuko tubikora twese n'abandi bagiye batandukanye ukora ugamije iki abantu benshi baza mu muziki avuga ngo njye nshaho yanzirira ibyaha menye kandi nzarya ibyaha ndakaza avuga ati it's a business nshaka amafaranga ndakaza avuga ngo ni uwo kwishimisha na peyoni kakaza avuga ngo izo nzajya numvira muri geto yanjye wowe ugamije iki mu gukora umuziki njye first of all mbanza gukora umuziki mwiza kubera yuko umuziki mwiza ni we wankora ibyo nifuza ukarangiza aho nifuza kugera nkora umuziki ngamije ko wagira icyo mbyarira wagira nyine icyo nzanira cyanunga ntabwo nkora umuziki nishimisha ntabwo nkora umuziki nyine mvuga ngo nzawumvire muri geto yanjye nkora umuziki nyine mwiza nyine ko wagira icyo umarira ukagira n'aho ngeza kabisa nicyo gituma nkora umuziki kandi nka mekinga ashobora ko nakoze umuziki nyine mwiza ubu Bright maze Bright wamvuye mu mutwe wanyu nshaka iki ubwo ntibicira kurimo ubu niyo mpamvu amaze kugira indirimbo zingahe amaze kugira indirimbo eshatu ziri hanze featuring ebyiri singa imwe
andaba ari ama video nyine ari ama audio nako mba mfite mbitse narasohora kubera ubushobozi nyine babudahagije ubwo nabantu bifuza kudusupportinga babidukorera kabisa babidukorera bakatwegera tugaha ibintu byiza abanyarwanda hari icyo batubonye mu kizima natwe twizeye ko tutabatengo umuntu wese akora umuziki afite expectation urumva expectation ugira waje ufite ni wabonyemo ibyo waje uzi uvuga ukeka kandi ibyo uzabona nibyo urimo kubona hari ukuntu uzi uvuga uti ndahita ngafata kabisa oya ntago naje mvuga ngo ndahita ngafata kubera yuko nge nizerera mu gihe nizera ko buriya wakora imiziki hari wakora imiziki myinshi ariko iyo igihe cya kitaragera nkeka ko ntabwo bita biba ahubwo nkawe reka gucika intege gukora cyane ari nacyo kintu nigiye kuri YB uko buriya ntabwo YB yakoze indirimbo imwe ngo tutu mumenye ahubwo yarakoraga cyane yarakundanaga yafatanyaga n'abandi rero nge namwigiyeho ko nakora ibintu bya danje yumva nkahozaho ikindi nkakora ibintu niteze yuko nkakora ibintu niteze ko byahita bibyara umusaruro ako kanya urumva rero mfite gukora cyane abanyarwanda bakazamenya atari nihutishije igihe cyanjye igihe cyanjye nikigera kabisa bizaba navuga ko ari urupfu rwatunguranye ukanabaza abantu benshi kuko yari huse cyane Yva Bravan yitabye imana wigize ugira amahirwe yo guhura nawe ngo namwereke byibuze uvuga ati nkuye na role model wanjye mbere yuko yitabye imana nyine mbere yuko wagize amahirwe yo guhura nawe oya ntabwo nagize ayo mahirwe yo guhura nawe nyine ikintu kijya kimbabaza nyine nyitekereje nyine birambabaza nyine kuba ntarahuye nawe ariko byarabaye nyine ubwo byarabaye kabisa ntabwo nigeze nyine ngira amahirwe yo guhura nawe akiriho byarambabaje noneho kwakira yuko nyine yitahiye sibye nanjye n'abandi bantu ntabwo twabyumvishe ntabwo twabyumvaga nyine nge namaze igihe kinini narabyumva pe nge nkamureba kuri YouTube nkavuga uyu muntu aracyariho kabisa ku buryo nagiraga nyine iyo nashaka kureba YB navuga ati najya kuri YouTube avuga ati aracyariho nkamureba ati singuyuse nyine nabyumva tu nka karite eshanu wakundiraga YB byanga byakunda afite karite ziri unique adasangiye n'abandi bantu karite yagiraga ntago ari buri muntu wese ugira urukundo kandi akanarwereka abantu ngo babibone yagiraga urukundo yarasabanaga nk'uko yasakaraga yarafatanyaga yakoraga noneho yanazanye ikintu kitari cyarigeze gikorwa n'undi muhanzi mu Rwanda uwo ari wese ku gufata injyana yakoraga akayivanga na gakondo iri moderine nyine afite karite nyinshi wayibi kabisa nyinshi cyane abakunzi be turabizi yakoze iyo miziki arakundwa turamumenya yewe turanamukunda cyane natwe ujye ubona uzana shifting nawe ukaba wajya muri gakondo mbona nzabikora kabisa mbona nzakora gakondo ukabona wabikora nk'igihe kingana gute kuvuga uti byibuze nyuma y'iki gihe nzayikora nyuma y'iki gihe nzakubita gutya n'ubungubu ngiriye amahirwe yo kujya muri studio ndishobora ko ariyo ndirimbo nzahita mbanza gukora arajya he ko twaje ntibayigabe twaje yo arajya he ko twaje imana kabisa twaje abonye boro nkunda ndirayo ivuga ngo ndashaka gusaka umva ijambo imvuye ku mutima tega amatwi nkubwire kandi ubyumve nk'intore maze iminsi migaha imisohoko
Onde ndusha bandi duhiganwa mbayige mu bitego mbu musore woje nshaka gusakara gwiyongamba nyihamirizemo nshaka kukwirekana izirwe nawe nkwizire Chumugara chunde, chumugara nembe, chumugara ngarage numungango pi. Pi, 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 ah! Pi, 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 Wow! My brother, my brother! My Pizzo, he's still alive, bro. He's still alive. DJ never die, you know. Yeah. How many DJ dupfa? Ni apfe mi kuruga jebra ivuga. Mwana chini, yeye vuzungu DJ na hamri DJ dupfa na guavua yende kupfuko jamu jitak. Yu kuruga izin na biosa bivuga. Wapi foundation na cha hari. Kwa je first na kumi zazi kuruga. Biosa zavi hari. Eka tu jamu kwa je first. Abakubu gabara jebra gusarwa zungu waipi. Shabzara, iboni ni huna wone yako buriya. Nari je ndupfa nkuko yarubivuze namuhanze upfa ahoraho bro barabakobwa baza shimye abantu barabikunze twaje yabaye nziza cyane abantu baperformizemo noneho noneho bakoze nyine ibindi bitaramo turabimenyereye imana ihaza umuhanzi umwe akavaho akajya hundi bikarangira tugataha ariko umuhanzi umwe yavaga akoza agashya undi akaza akora agatendo karenza ko undi yakoze kandi bateguye ibintu byiza turashimira abantu bateguye twaje Marika turamushimiye nabo bafatanyije none bakoze ibintu byiza byatari twaje yararyoshye kuburyo ndizera umuntu wese warimo twaje ntago yatashye ataryoye babwo yatashye avuga ngo kuki birangiye kare wiyumva gutora abantu bose ari gusaba ifoto ikaromo washimuse gitaramo naravuga ngo twakora ka interview mbona ahugira basaba interview bari nesando n'amafoto bari kuyasaba niyo mpano wiyumva gute Sha bro numvaga nyina ari nge nari nitaga kukuntu abantu bakundaga umuntu nako nge nitaga ubwo nari bakuntu bakundaga YB nari ukuntu ba yakoraga ibintu nyine nimvaga neza kwa nabaga ati kuko uru rwego kuko ni rwo yarari ku buryo babona n'umuntu bafitanye magashoni baba badasa ijana ku ijana ariko agashusho ke karamubibutsa bigeze hano ndavuga ati kabisa profit ibintu nkabiriya bakigera imfizi ntuzabikore oya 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 eh intore cyane nago twabijyamo intore cyane intore cyane wakanye cyane mama we mu ndirimbo wakoze ukunda ni iyihe mu ndirimbo nge eh nge nakoze yego ngira indirimbo izasohotse yego izimaze gusohoka eh Esuzu kona kati yari ya maniga Bari banzinga gengsu taja mutu ninja Waraju mfatu muti matkwijira farawe Jenari nzi kwibyinkundo na nabikozwa Wangomye kare awazino watu complain Bari banzinga gengsta Abyinkundo namba none ubu nagufite nilongo wamanye nkatatu ku mutima wakuvuga twarwana nahindutse umufana oh my baby I want you by my side oh my baby I love you lolo oh my baby yeah Niyo ngiye bayita umufana he use gusohoka bagende bayirebe nayo kabisiri hanze. Ako ziki ndirimbo zizi zose. Eh, njewe. Umva numva. Ubwo ndo muhanzo yisoye urumva ko ndabanyiza. So niyo ba. Ubutunzi nava ubushobozi urimo kubukura he ko nzi ko gukora umuziki bihenze cyangwa kabindi binagoye muri iyi minsi. Sha naho naho na mafaranga na supporti turasaba n'abadukurikiye wabona ko hari iki turimo kizima cyagira ku banyarwanda kikaba kizima kabisa atwegere dukora ibintu byiza se muyobo wafashije uwo mwana ahubwo rero yabacare yisifa tumwana nisabire muyoboke mu byeni ubona hari ukuntu byagenda
twahaye ibintu byiza abanyarwanda za yusaka video nga katenga he muyoboke kubone abone impano yawe cyangwa ngo tumukonfirme dusabye indirimbo zikuririmba neza muyoboke ayireve indirimbo nziko nzikuririmba fresh video ndayimwoherereza reka turirimbe gusakara twahiririmbe twahiririmbe gusakara turirimbe burasa turirimbe oya nawe twahiririmbe subona na gusiga turirimbe oya twahiririmbe twahiririmbe ngo twahiririmbe twahiririmbe marayika no gusakara n'icyo nyumva nubwo bizi ibyo urukundo nkukunda ireka mbikwibutse bajo atutaza byibagirwa mu magana yose yabeza bose na wakuza imbere nyaminga urabahiga oh nakuvaho nkajya he you're so beautiful I don't wanna grow with you so beautiful I say okay as when I nagusiga oya mama esemgiru naishoka oya mama inukuri oya mama nanabigerageje sinabishobora oh baby noana mama oya mama oya mama oya sinabishobora hello baby now urabibona ko you're lonely so ndajuka we kubera ko imine we ya etuzarambara tuzasazana kuri njye wibyo nihame so inugira ubwoba mami you're so beautiful yama niyo mpano inzozi zawe ni izihe nge ndifuza kwihera ibintu byiza abantu ndifuza gukora umuziki nge nta kintu ndiho ariko ndifuza ko basi hari icyaza kubera umuziki hari icyaza kubera ko nakoze ibintu byiza nicyo nishakira kabisa Imana ndagushimiye nakoze cyane chimba dukurikira ngaho kuri 45 niyo mpano umusore ufite impano idasanzwe nimwite kubasa na Eva Bravan aho mwite ku mpano kuki murimo numuhanga nti like iyo gize ikintu cyatumenyekana uragikoresha ariko first of all mbere ya byose nuko ari umuhanga aririmba neza mwabyumvise azi kwandika neza yana ntugwe cyane ndirimbo z'insanzwe nzizi yabanyita pioni ka Suez nexi hambaga Katoro katabugari insoro sashimwe pfuna sha project JPZ sombrero yo boy yo done kabisa san boy service jean basumba sumba boy that's my brother thanks bro chill up aman yeah,